Rika nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri radio ijwi rya Amerika ni kwijana na kane nibice bitatu FM. Iki ni kiganiro ejo. Nongeye kubaha ikaze kandi nanabasuhuza ni mwakize urushinge rwa radio zanyu ku ijana na kane n'ibice bitatu FM ijwi rya Amerika. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa kandi mukakigezweho n'umuryango Ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari. Ni ikiganiro mukurikira buri gihe mu masaha nk'aya gihagarariwe na Roger Nigena mu gihe Mizero Crispin aba ari ku buhanga bw'ibyuma. Njye mugiye kubana mbagezeho iki kiganiro nitwa Nicole Giraneza. Ivuka ry'umwana mu muryango nyarwanda rifatwa nk'umushinga ukomeye kuko umwana ari ikimenyetso cy'urukundo hagati y'abashakanye ndetse akaba n'imbuto y'ibihe byose ishimangira urukundo rw'uyu muryango. Si ku babyeyi be gusa, ahubwo no mu muryango mugari w'aba babyeyi, ivuka ry'umwana ritera ibyishimo kuri benshi. Kugira ngo rero umwana avuke, akure neza kandi yitaweho, byose biterwa n'uko ababyeyi be bamureze ndetse n'igihe bamarana nawe mu kumukurikirana no kumwitaho. Shuti bakunzi b'ikiganiro ejo, uyu munsi tugiye kuganira ku mushinga w'itegeko wemerera abagabo ikiruhuko mu gihe abagore babo babyaye. Muri iki kiganiro turumva ibitekerezo bitandukanye by'abaturage batubwira uko babona ishyirwa mu bikorwa ry'uyu mushinga rizafasha imirerere y'umwana. Turumva kandi ubuhamya bw'umuryango ushyira hamwe mu kurera abana babo igihe umugore yibarutse. Ese ni iki babwira indi miryango idafatanya muri ibi bihe? Ikiganiro mu buryo burambuye ni mukanya. Rika nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri radio ijwi rya Amerika ni ku ijana na kane n'ibice bitatu FM. Ubusanzwe umugore yamaze kubyara yemererwa ikiruhuko kingana n'ibyumweru 12 bihwanye n'amezi atatu. Ibi bigakorwa mu gihe afite akazi, aho amara iki gihe atari mu kazi ke yari asanzwe akora yita ku mwana amaze kubyara ndetse nawe ubwe yiyitaho. Mu gihe rero umugore ahabwa amezi atatu y'ikiruhuko cyangwa se ibyumweru 12 ndetse aya mezi akayamara ahembwa umushahara we wose, umugabo ahabwa iminsi ine y'ikiruhuko gusa. Ni muri urwo rwego rero tariki ya 17 z'ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda hateraniye inama, aho bamwe mu badepite bifuza ko mu gihe umugore yabyaye umugabo we nawe yahabwa ikiruhuko kiri hagati y'ukwezi n'amezi abiri. Ngo ibi bishingiye ahanini ku kuba umugabo nawe yagira uruhare mu gufasha umugore we mu kwita ku mwana ndetse no kuba yakita ku mugore we. Twaganiriye rero namwe mu baturage nuko batubwiye icyo batekereza ku bijyanye n'uyu mushinga w'itegeko wemerera abagabo ikiruhuko. Ni mu kiganiro bagiranye na Rugamba Jonathan. Ikiruhuko cy'amezi abiri ku bagabo kuri njye ndumva atari ngombwa ko nta mvune aba yaragize zituma agira icyo kiruhuko cy'amezi abiri. Bikabije cyane wenda niba kuko n'iki kigomba kukigira cyaba icyumweru. Ntago nta mpamvu y'umugabo ko nta mvune aba yaragize mu gutwita k'umugore. Simbyumva. Umugore we wenda nta mukozi agira. Akaba yaza wenda akatse yamufurira iyo myanya cyangwa akamutekera iyo sombe nyine cyangwa igikoma, ntaho byakumvikana. Gusa ni gute ubwo se aramuha konji se? Umugabo arambwa konji se? Aze yonse umwana nkawe yagiye ku kazi ngo ajye gushaka ibyo kurya, ari kwicara n'umugore aho ngaho nyine, aho ngaho umugore ari konsa umwana. Aya nyine ajye ku kazi nyine ashake n'iyo nido nyine cyangwa pampex nyine. Yego nibyo cyane, nibyo cyane ko umugore wabyaye abakeneye assistance, abakeneye umuntu umufasha, abakeneye na presence y'umugabo we. Kubera ko umugore ntabwo yaba afite umubebe ngo ajye kwita ku bandi bana batoya kugira ngo afashe umubyeyi ukibyara. Mu gihe uwo bashakanye yibarutse cyangwa yabyaye, numva bikwiye kuko umukeneye aba akeneye kwitabwaho cyane, kandi ntabwo yaba kwitabwaho n'umukozi gutyo gusa, n'umugabo akenshi aba akenewe kugira ngo amufashe. Ndumva umugabo nawe yajya ahabwa icyo kiruhuko kuko ntabwo habyara umugore gusa, nawe aba yabyaye ariko igihe kikagabanuka. Ntabwo rwose mu kigo kimwe cya leta umugore yagenda amezi atatu ngo hagire n'undi mugabo ugenda amezi abiri byazarangira umusaruro ubaye muke. Rwose ndumva babigira nk'ukwezi kumwe. Kwirirwa mu rugo n'umudamu akirirwa mu rugo ndumva bitagaragara neza. Iyo umubyeyi yabyaye aba akeneye umuntu umwitaho, akeneye umuntu umufasha, aba afite ibintu byinshi, nta mbaraga aba afite, imirimo iba ari myinshi, aba agomba kwita ku mwana nawe akiyitaho. Umugabo rero ndikumva nicyo gihe cyiza cyo kumuba hafi nk'umuntu bashakanye, niho yakagombye kumwerekera ubufasha bwose. Ya umugore nawe akabona n'umwanya wo kuruhuka, wenda ngenda byikeye ko umugabo afata umwanya
agafasha umugore we. Okay, iri tegeko ngenga badepite ari kwiga sinzi niba bashaka kuryigaho ko nge ndumva rwose nta kintu bimaze. Nese umugazi azicara amezi abiri akora iki katonsa n'icyumweyoni cyinshi. Ntago numva ari ngombwa. Ni umugore yaruhutse naruhuke, umugabo agiye ku kazi rwose ashaka icyakora nta mugabo yirwa mu rugo. Dose nibiki? Barakoze cyane kudusangiza ibitekerezo byabo. Nshuti bakunze ibikiganiro ejo, mwiyumva ibitekerezo byabo twaganiriye. Bamwe bavuga ko atari ngombwa ko umugabo amara amezi abiri yicaye mu rugo, ariko kandi ko umugabo ngo akenewe kugira ngo yite ku mugore we kuko bataratora agatege. Abandi nabo bati birakwiye kuko hatabyara umugore gusa n'umugabo abyara. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Ariette Nishimwe muri studio, akaba agiye kutugezaho umwe mu butumwa bumaze kumugeraho ku bijyanye n'iki kiganiro turi kuganiraho uyu munsi. Kurikirijwe ry'urubyiruko mu kiganiro ejo. Reka nshimire mugenzi wanjye Nicole uri kubagezaho ikiganiro, akaba mpaye akanya ko kubagezaho ubutumwa ku ngingo y'uyu munsi. Ndatangira mbasuhuza kandi mbashimira kuba mudahwema kubana natwe ndetse mukadusangiza ibitekerezo ku ngingo zitandukanye tuganiraho. Ubu butumwa nubwo twakiriye kuri nimero ya WhatsApp y'ikiganiro ku nsanganyamatsiko turi kuganiraho ivuga ku mushinga w'itegeko wemerera abagabo ikiruhuko mu gihe umudamu yabyaye. Aho turi kwibaza tutese mubona ari izihe ngaruka zo guha abagabo ikiruhuko mu gihe abagore babo babyaye. Reka ubutumwa tubuhere kuri Mugabe Oscar wagize ati "Nta ngaruka nimwe mbona mu gushyiraho ikiruhuko kuko byaba ari uburyo bwiza bwo kwita ku bo bashakanye ndetse no ku rugo bisanzwe." Naho Uwera Erikawe yagize ati "Uwo mushinga ni mwiza gusa amezi abiri ni menshi kuko n'umubyeyi aba yarakize. Bagabanyije amezi byaba byiza kuko ibyo mu rugo yabyitaho n'akazi ntigapfe." Naho Saverine we yagize ati "Ikiruhuko cy'abagabo mu gihe umugore yabyaye nta ngaruka cyagira iyo umugabo asanzwe yita ku muryango we kandi n'umubyeyi aba akeneye umuntu umwitaho." Naho Iradukunda Maurice we yagize ati "Nta ngaruka byatera kubera ko umugabo yabasha kwita ku mugore n'umwana babyaye." Bakunzi b'ikiganiro, ubu nibwo butumwa tumaze kwakira. Mukomeze kudusangiza ibitekerezo kuri nimero y'ikiganiro ya WhatsApp ariyo 0787 58 14 11. Ikiganiro ejo kirakomeza. Kurikirijwe ry'urubyiruko mu kiganiro ejo. Arakoze cyane Ariette Nishimwe kutugezaho ubutumwa maze kwakira. Nawe duteze amatwi muri iki kiganiro wadusangiza igitekerezo cyawe. Tubwire, ese ubona bizagira izihe ngaruka guha abagabo ikiruhuko kiri hagati y'ukwezi n'amezi abiri mu gihe abagore babo babyaye? Duhamagara dusangize igitekerezo, urugero cyangwa inyunganizi kuri telefoni igendanwa ariyo 0728 02 82 32 cyangwa kuri 0778 58 14 11. Ushobora gukoresha iyi nimero kandi ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri WhatsApp. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga arizo Instagram, Facebook na Twitter. Wandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe. Ikiruhuko gihabwa ababyeyi babyaye gisanzwe ari amezi atatu angana n'ibyumweru 12. Ni ikiruhuko umugore ahabwa ngo abashe kwita ku mwana ukivuka ndetse na we ubwe abashe kwitabwaho ngo atore agatege nyuma yo kubyara. Muri iki kiruhuko rero umugore wabyaye ahabwa arakomeza agahembwa kandi agahembwa umushahara we wose. Impamvu umugore wabyaye ahabwa umushahara we wose ni uko buri muntu wese ukora afite amasezerano y'akazi akurwaho amafaranga. Bishatse kuvuga ko igihe uyu mushinga wo guhabaga ikiruhuko wemewe, ayo mafaranga akurwa kuri buri muntu aziyongera. Mu gihe rero imwe mu miryango imenyereye ko umubyeyi w'umugore ariwe wita ku burere bw'umwana ukivuka kugera akuze, hari bamwe mu babyeyi b'abagabo bamaze gusobanukirwa ko uburere bw'umwana butangwa n'ababyeyi bombi. David Hitimana yanyarukiye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Ngamba aganira na Tuyisenge Adore washakanye na Ndacyayisenga Crescence maze bamuganirira uburyo bafatanya kurera abana babo nk'umuryango. Reka tubumve. Nitwa Tuyisingize Adore, nkaba ndi umurezi ku kigo cy'amashuri cya Munoga. Nitwa Ndacyayisenga Crescence, ndi umuhinzi. Ese nagira ngo mutubwire muri makeya mufatanya gute mu kwita ku mwana ukivuka? Turahera kuri papa. Uburyo dufatanya tubura kuba namufasha isuku, ibijyanye n'isuku yo mu rugo, cyane cyane ko umubyeyi wabyaye aba atari yagira imbaraga zo gukora imirimo itandukanye mu rugo. Mu gihe yari akibyara hari kumufasha activities zitandukanye zo mu rugo. Ni ukuvuga ngo namufashaga imirimo itandukanye. Murabona nk'uko mubibona twabyaye abana
bimanga hari ukuntu namufashaga guterura umwe noneho kugira ngo abashe kwita ku kundi mwana hari gufura imyenda y'abana kumufasha kumushakira icyo ifunguro yafata n'indi mirimo nko kumufasha kuba namwegereza amazi mbese ibintu byose bijyanye n'icyatuma umubyeyi amererwa neza wowe wabifashe ute murakoze nanjye nabifashe neza kuko ntago nari gushobora no gukoropa nabyo yarabikoraga umuntu aba atarafata agatege nuko rero ibyo yarabikoraga bikanshimisha ntago nigeze mvunika muri make akwiye ataza kuhaba no kwa muganga umuntu asubirayo nta mbogamizi nigeze ngira cyangwa sipfunwe ko tugomba kugira uruhare mu mikurire y'abana bacu nuvuga ngo bibiba urukundo hagati yacu urukundo ruriyongera ko umubyeyi w'umumama iyo abona umuri iruhande umufasha imirimo byongera urukundo mu rugo urukundo rugasaga mama bibafasha iki murakoze nk'uko abivuze urukundo ruriyongera ndetse no kwizerana yanava mu rugo ntiwumve ko hari ahandi yagiye nyine ukumva yuko hari nta kibazo nizihe nama mwagira abaterereye bakumva ko umwana agomba kurerwa n'umubyeyi w'umumama gusa nizihe nama mwabagira inama twabagira ni ukwegera abadamu tukababa hafi ntitube baterereye tukabafasha gukora ibintu bitandukanye kuko bituma wa mwana akura neza kuko aba yarakuriye mu rukundo rw'ababyeyi be bombi abagabo noneho batereriye batajya babasha kwita ku babyeyi igihe bakibyara bo nta wabagira ihe nama inama nabagira nuko batagomba kumva yuko umumama ari ugomba kurera wenyine kuko umwana akeneye uburere bw'umupapa n'umumama mu gihe cyose yaba akivuka kugeza igihe agire no mu rwe kandi urakomeza ukamwitaho turabashimiye cyane uyu muryango wa Tuyisenge Adore na Ndacyayisenga Crescence bagarutse ku ruhare rwabo bombi mu gufatanya kureba abana babo ndetse no ku mpamvu ari ngombwa ko umugabo abona ikiruhuko nyuma y'uko umugore we yabyaye Tuyisenge yavuze ko umugore ukibyara aba ataratora agatege aba akeneye kwitabwaho n'umugabo Shuti bakunze ikiganiro ejo mwiyumviye ko uyu muryango ufatanya mu kurera abana babo ndetse n'ubutumwa batanze bw'uko umwana atagomba kurerwa na mama we gusa ahubwo ko iyo umugabo n'umugore bafatanyije kurera abana babo binongera urukundo hagati y'ababyeyi nawe uduteze amatwi muri iki kiganiro dusangize igitekerezo cyawe tubwire ese ubona ari izihe ngaruka zo guha abagabo ikiruhuko kiri hagati y'ukwezi n'amezi abiri mu gihe abagore babo babyaye duhamagara dusangize igitekerezo urugero cyangwa inyunganizi winyuje kuri telefoni igendanwa ariyo 07/28/02/82 cyangwa kuri 07/78/54/11 ushobora gukoresha inimero kandi ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri WhatsApp mwadusanga no ku mbuga nkoranyambaga arizo Instagram, Facebook na Twitter mwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe mu gihe abadepite baherutse gutangaza ko hari umushinga w'itegeko ryemerera umugabo ufite umugore wabyaye guhabwa ikiruhuko kiri hagati y'ibyumweru 4 n'8 aribyo ukwezi kumwe cyangwa amezi abiri Dr Emmanuel Uwiragiye inzobere mu birebana n'ubuzima bw'abana mu bitaro bikuru bya Ruhengeri we ngo asanga iki kiruhuko gikenewe cyane kuko uruhare rw'umugabo mu kwita ku mwana ukivuka na nyina ari ntasimburwa cyane cyane ko ngo umwana ukivuka aba akeneye kwitabwaho n'ababyeyi bombi Icyakora we ngo asanga iki kiruhuko cyatanga umusaruro wifuzwa ari uko abagabo bagikoresheje uko bikwiye ni mu kiganiro agiranye na mugenzi wacu Marie Claire Isingizwe uyu mushinga uramutse wemewe wafasha ibintu byinshi cyane cyane yuko iyo umwana avutse umubyeyi akimara kubyara umubyeyi w'umumama abafite intege nkeya ku buryo nawe abakeneye kugira umuntu umwitaho bivuze ngo mu buryo bwa rusanzwe ubundi umubyeyi w'umupapa iyo ufasha we yabaga yabyaye bashobora kumuha konje y'iminsi iminsi ine n'ubusa ugereranyije yuko umubyeyi wabyaye umubiri we waracitse intege abakeneye kwitabwaho nawe kandi akeneye kwita kuri uwo mwana w'uruhinja wavutse bivuze ngo
umubyeyi w'umupapa iyo habonetse hari icyo bibasha gufasha, hari icyo bibasha gufasha cyane cyane yuko abana mu mikurire yabo bakura biyumva cyane ku muntu wagiye baba hafi. Bivuze ngo uyu mushinga uramutsubaye bikagaragara yuko umubyeyi w'umupapa ashobora kwemererwa gufata konje, bishobora gufasha cyane kuko mu minsi ya mbere umubyeyi w'umupapa nawe yibona mu gufasha wa mwana, mu kurera wa mwana bigatangira hakiri kare, ku buryo birangira tutumvishe yuko hari imirimo y'uburere bw'umwana w'uruhinja ihari w'ababyeyi gusa. Ubushakashatsi bwagiye bukorwa ahantu hatandukanye mu bihugu bitandukanye byateye imbere, aho bigaragara yuko ababyeyi b'abapapa bagiye bafata konje de paternité, ikiruhuko cya nyuma yuko yibarutse, byagaragaye yuko abana bakura bafite icyo bita parental bonding, umwana agakura yiyumva ku babyeyi cyane, noneho n'umupapa nawe agakura yumva yuko kurera umwana bimuhangayikishije, nawe biri mu nshingano ze, ku buryo umwana ashobora kurira akumva yuko nawe bimuhangayikishije akagenda akamuterura akamuhendahenda. Ntibyumvikane yuko kurera umwana ukiri muto biharirwa ababyeyi gusa, ahubwo n'abapapa bakibona muri icyo gikorwa cyo kurera abana. So ibyo bifasha iki? Bifasha mu mikurire y'umwana. Ikindi kigaragara cyane nk'inyungu mu bihugu byateye imbere, hari ahakorwa ubushakashatsi bugaragaza yuko abana bagiye bitabwaho n'ababyeyi b'abapapa cyane cyane mu mezi atatu ane ya mbere, bigaragara yuko abo bana bakurana ubwenge mu gukura mu mitekerereze, baba bafite ntuza imikurire mu bwenge isa nk'aho iri hejuru, bitandukanye n'abana bashobora kuba barakuze arirwa n'umubyeyi w'umumama gusa. Icyo gihe nuvuga ngo haba harimo ikintu kibura, musanga hari icyuho cy'uruhare rw'umugabo. Icyuho cyo nta kuntu cyabura kuko yaba umubyeyi wabyaye abakeneye kwitabwaho, kuko imbaraga z'umubiri w'umubyeyi wibarutse ziba zigomba kuba zagarutse byibura mu gihe cy'ibyumweru bitandatu, iminsi 42. Muri iyo minsi 42 rero uwo mubyeyi n'ubundi basabwa kwita kuri wa mwana w'uruhinja, nawe kandi muri ukubura kumubiri utaragira imbaraga abakeneye kwitabwaho, nta wundi muntu ushobora gutanga ubwo bufasha ku buryo bukwiriye kurusha umubyeyi w'umupapa, kuko ni ububana n'umubyeyi w'umumama mu buzima bwa hafi bwa buri munsi. So nuvuga ngo rero numva uruhare rw'umubyeyi w'umupapa rutagomba gusimburwa, nta muntu ushobora kugira ikindi kintu yarusimbuza muri icyo gihe cy'iminsi ya mbere umubyeyi akibaruka. Dusoza, ni inama kimugira ababyeyi b'abagabo bacyumva ko uburere muri rusange bw'umwana bureba gusa abagore? Inama nabagira ni ukumva yuko uburere bw'umwana n'umwana ukiri mutoya bumureba. Dr. Emmanuel Wiragiye, turabashimiye cyane ku kiganiro cyiza tugiranye. Yego, murakoze cyane. Arakoze cyane Dr. Wiragiye Emmanuel mu kiganiro cyiza yagiranye na Marie Claire Isingizwe. Mwiyumviye ko kuba umugabo yakongererwa ikiruhuko mu gihe umugore we yabyaye bizamufasha kuba hafi y'umugore we ndetse n'umwana yibarutse. Yagarutse kandi ku ruhare rw'umugabo ku mirerere y'umwana, birimo no kurushaho kubaka umubano mwiza hagati ye n'umwana wavutse. Nshuti bakunze b'ikiganiro Ejo, tugeze noneho muri wa mwanya wo kumva ubutumwa mw'umwana tugejejeho mu kiganiro cyatambutse. Reka mpe mugenzi wanjye Christelle Wicyeza umwanya aza tugezeho bimwe mu bitekerezo mwadusangije mu kiganiro cy'ubushize cyagarukaga ku mibereho y'abakoraga mu tubari mu gihe cyo kwirinda icyorezo cya virusi ya corona. Nicole akoze komikazi rero namwe mudukurikiye, nk'uko mumaze kubimenyera buri cyumweru tubageze ubutumwa mu mwana tugejejeho mu biganiro biba byaratambutse. Ubutumwa bwa none buribanda ku kiganiro cyatambutse ubushize cyagarukaga ku mibereho y'abakoraga mu tubari, aho twibazaga tute se mubona mute imibereho y'abakoraga mu tubari muri iyi minsi y'icyorezo cya virusi ya corona. Dore ibitekerezo mwadusangije mu gutangira. Reka duhere kuri Simeon muhawe nayo uhiririye mu murenge wa Gasyata mu karere ka Gasabo, aho yagize ati abakoraga mu tubari na ba nyiratwo babayeho nabi. Ati gusa icyaba cyiza ni uko bagerageza guhindura ibyo bakora. Nibigira Theophile uri ku Muhima mu karere ka Nyarugenge aravuga ko imiburo y'abakoraga mu tubari imeze nabi. Naho uvuye kuri uri Mutendiri yagize ati ndabasuhuje cyane. Uyu nawe ntiyivuze ariko ahiririye Kabuga, yavuze ko adushimira cyane kubw'ikiganiro cyiza twateguye. Naho Ubera Erika uhiririye mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu butumwa bw'aravuga ko abakoraga mu tubari bahinduye business bakajya mu byo gucuruza ibiribwa n'ibindi bitandukanye. Haguma Vedaste we yagize ati abakoraga mu tubari bariho nabi cyane kuko uburyo bwo gucuruza utubari bitagikunda mu rwego rwo kwirinda virusi ya corona. Ati rero ingaruka ziri kubageraho ni uko bamwe birukanwa mu mazu batuyemo kubera kubura ubukode.
dukomeza Ezekiel Bikorimana uherereye mu karere ka Nyamasheke yagize ati imibereho y'abakuraga mu tubari iraguye kuko hari abahagaritswe abenshi nta n'igishoro bari bafite cyo kwita batangira ibindi bikorwa byababeshaho ubushomeri bwariyongereye gusa n'ibihangane ntibacika intege bakunze b'ikiganiro mudukurikiye nabibutsa ko mu gihe mwohereje ubutumwa mwajya mutwibwira amazina ndetse n'ahantu muherereye nawe wifuza kudusangiza igitekerezo wakwifashisha nimero ya telefone ngendanwa ariyo 0785581411 cyangwa se 0782802883. Ndasubiramo 0782802883 cyangwa se kuri 0785581411. Wanakwifashisha imbuga nkoranyambaga arizo Facebook, Instagram ndetse na Twitter aho ujyashakirwa ukandikamo Ijo Youth Echo mu magambo arambuye. Wifuje no gukurikira ibiganiro byatambutse wabisanga kuri YouTube channel ya Ijo Youth Echo. Dukomeza John uherereye mu karere ka Rwamagana yagize ati ni ikibazo gikomeye kuba utubari tutagikura. Ati kuko nko mu ntara birakomeye ku bakobwa bakoraga mu tubari basigaye birirwa muri geto z'abahungu. Kirenga Evode uherereye Kicukiro waravuga ku buzima bw'abakoraga mu tubari bwasubiye inyuma cyane. Ati kuko bisanze ntacyo bakora. Alfuri Kigali mu butumwa bwe waravuga ko ubuzima bw'abakoraga mu tubari bwababanye ibibazo. Ati kuko bamwe basohowe mu mazu abandi bahinduye imirimo. Ati gusa n'abakoraga muri betting bafite ibibazo bimwe nabo. Ndabashimiye cyane mwese twabanye muri uyu mwanya tuzasubira ubutaha uwiteka barindi. Ndamushimiye cyane Christelle Wikeza umaze kutugezaho bimwe mu bitekerezo mwadusangije. Nshimira namwe mwese mudahwema kutwereka ko mudukurikiye mukanadusangiza ibitekerezo ku biganiro tubagezaho. Aha rero akaba ari naho dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Ikiganiro cyagarutse ku ruhare rw'umugabo mu kurera umwana ariko twibanda ku mushinga w'itegeko ugamije kongera abagabo ikiruhuko bahabwa mu gihe abagore babo babyaye kikava ku minsi ine kikaba hagati y'ukwezi n'amezi abiri. Kuri mwe tutatangiranye muri iki kiganiro twumvise ibitekerezo bitandukanye by'abaturage bavuga ku bijyanye n'uyu mushinga wo kongerera abagabo ikiruhuko aho bamwe bavuga ko umugabo akwiriye guhabwa iki kiruhuko ngo arusheho kwita ku mugore we mu gihe ataratora agatege ndetse no kumufasha kwita ku mwana wavutse. Twumvise kandi umuryango wa Tuyisenge Adore ndetse na Ndacyayisenga Presence bavuga ko gufatanya hamwe bavuga ko gufatanyiriza hamwe kurera abana babo byafashije umuryango wabo ndetse bikaba byarongereye urukundo hagati yabo. Dr. Emmanuel Wiragiye nawe yagarutse ku ruhare rw'umugabo mu kurera umwana avuga ko ari inshingano z'umugabo kwita ku mugore we mu gihe yabyaye akamuba hafi ndetse ko nta wasimbura uruhare rw'umugabo mu kwita ku mwana. Nawe waruduteze amatwi muri iki kiganiro udusangize igitekerezo cyawe tubwire. Ese wanarizihe ingaruka zo guha abagabo ikiruhuko kiri hagati y'ukwezi n'amezi abiri mu gihe abagore babo babyaye? Duhamagara dusangize igitekerezo urugero cyangwa inyunganizi kuri telefoni igendanwa ariyo 0782082232 cyangwa kuri 0782082514. Ushobora no gukoresha iyi nimero kandi ukatwandikira ubutumwa bugufi kuri WhatsApp. Mwadusanga no ku mbuga nkoranyambaga arizo Instagram, Facebook na Twitter mwandika Ejo Youth Echo mu ijambo rimwe. Ndabashimiye mwese twabanye mu kiganiro cy'uyu munsi cyari gihagarariwe na Nigena Roger, Mizero Crispin ari ku buhanga bw'ibyuma. Mbibutsa ko ikiganiro ejo mu gikurikira bugiye mu masaha nk'aya ku 104.3 FM Ijwi rya Amerika. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Nitwa Nicole Giraneza, mukomeze kugira ibihe byiza. Ejo, ejo, ejo.